imihanda byaricanze uzi ku isa isigaye yihindura utarayikozeho cyane mana jamba bari uvuge vuga amagambo ushaka kuvuga vuba nkubwira ibintu tuvugaho mana reka nitegure kubukoza aba bantu reka nzi numve position mpagararamo ese ko ifacha numaze babyandenze kumeze nkushaka kubatuka ibi bintu ariko ibi bintu nago tujye kubivuga uyu munsi gusa ndashaka ko tubivuga uyu munsi tukazanabivuga hejo kuwa gatatu okay ndashaka ko tubivuga uyu munsi tukazabivugaho nejo kuwa gatatu ejo noneho mukazaduhamagarira bamwe mu bakoresha ntiyagira umuntu n'umwe uhamagara kubiri ibi bintu tujye kuvugaho ahubwo mubirarane mubitekerezeho ejo kwa gatatu muzatubwira ntabwo ngewe nzi company ikoresha yego cab na move gusa icyo nzi cy'ubwo ndumva ari company ebyiri zitandukanye n'ebyiri yego iyo uhamagaye kuri move bakoherereza imodoka aho uri kaza kagutwara ariko niyo uhamagaye kuri yego cab nabwo barakoherereza baragutwara mfite ikibazo kandi icyo kibazo ntabwo ari nyenyeri n'igifite ukomaje kukibwirwa n'abantu bagera nko muri batanu bambwira ati ibintu mwazabiganiriyeho mukabivuga dusigaje kubikorera na space yabyo cyane rwose sibyo ni iki gituma umunyarwanda agiye kwishyura amafaranga yiwe ahagije ayo mwamuciye umunyagamagara yego cab n'umudiaspora uri kumva umuzungu iki w'umunyarwanda agamagara yego cab ikohereza imodoka bisa nk'amatotoro ibisa nabi umushoferi adaheruka gukaraba uwitwaye adaheruka gukaraba yego cab zisa nabi wahamagara muvi kazi isa neza ibi bintu ni ibiki hari indi niba yego cab irimo ibimodoka bishaje ntabwo mushobora kubikoramo mukakazajya mureka kubyohereza abantu si no niba bijyane mu nyuma mu biryogo barabigura cyangwa uhindura imodoka umuntu ahamagara yego cab hakaza imodoka mu buzima bwawe wambaye umweru ugategereza kugira ngo ndicara he ni ukuri tubabwize ukuri mw'abantu umwe imbabura nitubabwira imbabura nabwo ya yindi y'icyuma ishaje urakagira imbabura ariko byibuze birimo imbere mo imbabura ari bizima ikindi bafite sisitemu abashoferi bohereza ntabwo bagushyira ibi shoferi ni ibyakarabye ni viburosa kandi shaka bishirika bite ngo baguhumekeramo njyewe narashorewe mu mbabarire ibyo byose si boza ariko abo maze kubona niko bameze njye sinzi ikibazo bafite njye ndibaza impamvu umuntu yahamagaye kuri muvi igira isuku muvi uhamagara tagisi ya muvi ikaza isa neza umukozi wawe asa neza cyane ariko cabu yego cabu ariko yego cabu buze n'ejo iyi yego cabu n'ejo turayizindukiye ntabwo biri burangire ntabwo biri burangire ejo amata mirongo itatu nyuma tuzagaruka kuri yego cabu na telefone zanyu ikibazo gihari ni iki imana yarabanje kugira ngo ni ikibazo cy'amatagisi ashaje ariko asa na ba nyirazo ubundi hariya rero njye namaze kubona ikintu kimwe iriya kampani ishobora kuba yarahombye hanyuma se bagatangira iki nimero noneho iziriya modoka ushobora usanga ari iy'umuntu ku giti cye cyangwa yarobye none bagatangira iki umurongo wo kugira ngo umuturage ayihamagareho ntibafunge rwose ntibifungire bafunze bakitanga ntibafunge pe kuko barakabije nk'abantu umwe nitubabwira nimba mutega yego kapu mutubwira iriya modoka irasa nabi irashaje noneho ibintu byose byavuyemo kigenda kivuga igenda ivuga nk'imbabura bari gukuramo amakara njyewe umushoferi yaje kumfata akazajya ambwira ngo nimukururire sinzakantu mani reka nkubwize ukuri yego kabo rwose ngo banzire ngo banza gukurira aho ngaho ngo nanjye nkurure ahangaha ngo none se nijya kwishyura uranguriraho byibuze igihumbi cyangwa na bibiri noneho urugi hari n'ubwo ushaka kwicara ahantu bakakubwira ngo yanga urwo rwarapfuye ntabwo urwo hirya se nagiye kwicara inyuma ndamubwira oke turahura ndambona akamodoka ko inyuma yari yakogeje imbere rero mw'abantu b'imana mwe ibitumuka ivumbi ahubwo muzitegereza neza mbone ko nta mbaraga zitaruka noneho ngiye kwicara inyuma arambwira ngo ya ngo bose ngo aho ngaho ngo harapfuye ni none se byashoboka ko wakingurira imbere ngo byaba ngo wapi ngo nce ku muryango wo hirya se nire ngo ba ubwo indi nagiyemo nayo hari harimo ibinyenzi
ngiye kumva numva umushoferi barambiye ngo namite ibinyenze bandangira byo mu mazo mani kabu kabu yego kabu wa mana we ngiye shizwe kugenda ndanga imiti ibinyenze se ngiye ngiye no kwishura amafaranga yanjye rero ngiye kuri station arahagarara sinzi ikintu abagomba kubanza gukubita iyo mijege yanyu iyo mijegero yanyu kuba ufite urumodoka rusa nabi rushaje bituma umugenzi akuraho n'inota y'igihumbi ku mafaranga urimo uramusa bishoboka imodoka igenda isakuza habe muri kaburimbo ivuga nk'ibikenyeri byakubiswe irakavuga nk'igikenyeri ariyo yonyine uyijyanye nawe mva icyambere inzara ziba zarashokonkoye icya kabiri ziri mifumbire nimba ariho bakuri ejo tuzagaruka kwa motari badakaraba icya gatatu niba uzi kugiye muri biro erega buri muntu akazi ke jani ubu nge biro yanjye ni iyingiyi cyane ofisi yanjye ni iyingiyi nicayemo ofisi yanjye ni iyingiyi nawe rero mu motari ofisi yawe ni moto rwose ugomba kujya ku kazi wakarabye mani wiza kunukira wiza kunsurira wiza kumbangamira wimbuze uburenganzira bwanjye kandi ndi bugushyira amafaranga yawe ugiye kuzana ugize kuzana urwo rumodoka rwa Yego kabu rushaje rujajya ari umujage imbaburi inyuma warangiza ukagereka kuza utakarabye ubutuna ingomera uzi ugenda umbwira ngo ni nkuragira imitigo y'ibinyenzi ngo abaje twigeze kujyana twageze kuri doda urumva twatudodani tugize tuba ari twishi mu muhanda tuciyemo imirongo apana iri ya bump ari imwe ibihagaze hari utundi noneho tumena n'umutwe umushoferi abatumanutseho urugiragereza buti rifungu umva twagiye kubera kwihuta akubiseho urugiro rakinguka ndavuga nti ahangaha ni hahandi kwa Paulo na Silase aha ni kwa Paulo na Sira ko bikubise urugiro rafunguka buti rafunguka yohereza ikitwa umusuzi nta kindi kintu yankuriye uretse icyo bivuga ariko saba abantu ndangije ni mbe shoferi arashigukira hejuru ndamureba ndagenda ndamuhema na ima ngorega bose ngo biba byagoranye ibiki biba byagoranye koko mu by'ukuri ku buryo mudashobora kudufasha aha rero tugaruke ku bantu bafite iyi kampani ba nyiri kampani ni mwemere mu yamanike ni mukinge nk'uko bamwe bafite ibirya barezi bakinze ni mukinge nk'uko babandi bafite zazi bya byuma bya telefone abamotari babahaga byamubaze bafunze mwararangiye cyangwa leta nidufashe idukurize imodoka zishaje ubwo rero usanga duparitse ufite akazi mu nyuma y'agateye irange imbere ni umujage nta tapi iba mu modoka nta siti kava zirimo mwana yanjye noneho reka ibyo ngibyo sasa rero bahamagare ibyo nabyo ni serivisi batanga reka umwanda wabo tuwirengagize ntaribi kuko wagenda no hirya ukabako ntabwo ushobora kwambara ipantaro y'umweru ngo utege ziriya modoka never ntabwo bishoboka kandi aha mutwumve turagira ngo ibintu bikosoke nimba namwe mutega ziriya modoka mukaba icyo kintu mwarakibonye byibura mutubwire noneho bafite ukuntu umushoferi akugeraho agatangira kwisinziriza ngo urabona ngo njye mutamubwira shyiraho imashini ngiye aha tutangire urugendo ngo wapi ntibishoboka ntibibaho ntikubera ikize ngo turumvikana turumvikana guteze kandi mufite sisiteme yo gushyiraho imashini nishyura ibirometero nagenze arananira da neza gutya noneho mpamagara arambwira ati nimba atari ibyo ngo urayivamo cyangwa uhamagare indi urumva icyo kintu si we nahamagaye bamumpaye njye rero ndahamagara ndavuga nti umuntu wanyu ko yanze gushyiraho imashini murashobora kumva undi ngo ihangane ngo mwari he harya ntahana ngo reka tuguhindurire uwaje we yahise ayishyiraho mbaza impamvu arambwira ati bariya bakoboye b'iyi kampani baradufashe badukubitira mu kadeyi ntago ari amamodoka yabo aya mamodoka ni ayacu dufite ibintu dufite amapusantaje dukuraho
ntaribi nimba ari nayanyu kuki se mudashyiraho izo mashini izo mubazi kandi ari byo bihari ari yo systeme dukoresha kugira ngo mbari birometero nishura nuko tukugira gute ushyiraho nge abe menshi arenge nayo twari gucana ngo wapi ngo buri aba bagira ngo bagire ikintu bakuraho ngo kuburyo ngo kuko hari n'igihe bajijisha ngo amarezo ngo kuburyo utababona so rero iyi company iri muri company zananiwe hano mu Rwanda zirananiwe zaciye utubando ziricumbagiza zimecoka zirananiwe kabisa aha rero leta nidufashe kugira ngo bagire bate bagiye ikintu babikora bashe kabisa kuko ibi bintu turaje ari ijuju kuko nta kuntu umuntu yajya gutega izi modoka ruko adafite ubushobozi bw'amafaranga ntabwo bibaho yahamagara moto yagira gute yafata tapandi go akagenda ahamagara taxi kugira ngo imufashe ahantu agiye uzi kugira n'isoni zo zo guturuka muri iyo modoka ugiye guhura n'abantu yego wa mana bo ndakubwiye ngo uvemo witsimbatsimba ucungacunga urebareba aha hantu rero bakwiriye gushyiraho izindi ngamba badufashe sino gusa nubwo bavuze ngo abantu ntibahamagare batubwiye byibura bake kuko nejo tuzagaruka kuri iki kintu ejo umumotari we kuko umumotari murabizi ukuntu mwirirwa amagara ku restora aho ugeze urarya aho ugeze ukarya sinzi chapati na voka sinzi yaraye isambusa y'ibiraha yaraye imbazi iminsi ibiri sinzi uzanga ni gisheke iminota ibiri ukamubona na voka undi mwanya ukamubonanye ngo noza zino speciale uwo musuzi nta no gushaka gutekereza nukuri jya uraseka warangiza ugatura n'umuntu ufite ibibazo nkanje yicara kuri moto yawe none umusuzi ufite ukuntu uca mwijire urabona kuba wegeranye n'umumotari wicaye na motari yicaye ahangaha urikumva aragusurira kuko nta mwanya urimo hagati yego wa mana oya ubu bwo mbara nsigaye ngera cyo nirebera ku ruhande nirebera hirya sinabivamo umumotari mwisubire sinzi impamvu ujye cyukura abamotari barakabije aba rero hari umuntu njye nyandikira arambwira ati ibyo muvuze kuri izi kampani za yego atari ko abandi bose avata ariko yego byo ati bari ko bakoreze za kabije ngo nakata ubone vora yisigaranye mu kiganza Rwanda we cyenda Rwanda urata muki tamurishi zirashaje pe gushyiramo ibinyoterage ngo ibinyoteri amantuza mama guhindura vitance sibyo agishyiramo ukagira ngo ni urwuma bahondanyije ukagira ngo ni nk'ibati bagukubitiye mu mutwe niyo mpamvu najya nicara imbere mbegereye kuko jye nahacumurira rwose nahacumurira pe kuko niyo niguyeho mana cyokora mureke mbabwize ukuri bantu mutanga serivisi mujye mudufasha mujye mudufasha kabisa ziriya modoka dore ikintu rero mwazikorera niyo mpamvu bavuga ngo customer care tanga ni ukuvuga ngo tanga umukiriya mufate uko bikwiriye cyane umukiriya rero w'abamotari ni abagenzi yego uwaba yego kabu ni abagenzi kandi abumwe agatukisha bose njye nkaba natega umumotari wa Kimironko ahantu nababonye baba bari kurira ngo bagira isombe kandi noneho bagira isombe ngo n'ibiraha byadanje kubitamo ikiraha ukarenzaho isombe ukarya na voka tayari umukiriya umunsi wose arirwa yahuye n'uruva gusenya Seminega Fulgence w'imyaka 42 y'amavuko Hagenimana Pierre w'imyaka 22 y'amavuko yavuze ko aba bagabo uko ari batatu bose bakomoka mu murenge wa Kabagari Gitifu ubwo ni abagabo batatu bose bamanitse keji yego hejuru mu bicu hanyuma Gitifu ndishimye avuga ko yababaye ibyabaye saa tatu za mu gitondo ubwo itaka ryamanukaga ribagwa hejuru ariko ibintu by'ikirombe ntitwigeze kongera kubivugaho ibintu by'ikirombe twarababwiye hari abantu bashinzwe ibirombe
harama hari ibigo bishinzwe bino birombe kubera iki batababwira nimba bagomba gucukura cyangwa badacukura ikindi ese babipima ryari kugira ngo bemerere abacukura kujyamo kuko kumva ubuye ry'agaciro hari umuntu uvuga ati niyo ryaba ryaramizwe n'ingona nagende kancu kuguru so ibi rero niba kuvuga ngo dore inyama hariye nutayimanura birakureba wajye ukamanuka ukiturasuka banacika umugongo so ni kuvuga ngo amabuye y'agaciro ni ibiryo bitetse tujye tubwizanya ukuri ni ibiryo bitetse mu gihe rero ari ibiryo bitetse ni iki gituma ni iyihe mpamvu birya nabyo bibarya ikibazo gihari ntago jyewe ndibuze kuvuga aba bantu n'ibi bintu bijye bibazwa ababishinzwe kuko hari ibigo bishinzwe bino birombe ntagari gupfa kujyayo gusa ese ni ryari kiba cyapimwe nande kugeza ku buhe buso ukuntu ariko ngiye nabonye bajya babyubaka hejuru bakamera nk'abashyizeho ikiraro ku buryo nyine none se buri kuki bataza natingatinga bagakuraho hanyuma aho bageze bakaba ariho bahera bacukura cyangwa ntago zibye n'ibyiyumviro byawe ariko ari ukuntu bubaka aho barangije bakagenda bamera nk'abahashyize ikiraro ku buryo nta muntu kizagwira sinzi rero ubwo aha ngaha rero njyewe ukuntu nabigenza uri kumva bano bayobozi b'ibirombe please aba bantu bari gupfa abanyarwanda bari gupfa by'amaherere bitewe namwe mugomba kuhashyira uburinzi apana gushyiraho abanyerondo nta n'ubuzima bw'abantu buhagwa kandi noneho ntibumva bumva ngo uyu yahaguye ntibanareke babipo ahubwo baravuga bati reka twumve wagwa you guys rimwe kabiri gatatu ruhango abantu bagwa muri iki kirombe si rimwe si kabiri hanyuma abantu babishinzwe mushinzwe iki leta nikurikirane bino bintu abashinzwe ibi birombe niba badashoboye inshingano zabo babakuru uhagiha abandi kumva ngo umuntu yagiyeyo byo si igitangaza yagiye yate kuko gucukura ikirombe bisaba yuko biyandika haba hari ku irembo urareba nk'iyo ugiye kujya muri tuwarete zo mu mujyi hari akana k'agakobwa nahabonye kameze nk'akabushari kanditse ati ijana ukamera nk'uwiyandikishije rero badufashe vremen abantu babishinzwe bagerageze badufashe abantu bari kuhagwa kandi benshi abantu batatu ni benshi ejo bundi haguye abandi n'ejo bundi hazagwa abandi kandi abaturage ntibumva wagira ngo bariye ibintu bibaziba amatwi bumva nka jeri wowe barakubwiye ngo hano hantu haguye abantu inkuru zirasohotse iyo habaye amanama mu tuce barabivuga rimwe kabiri gatatu bati nyabuna mwirinde kiriya kirombe ariko kuko mwakumva harimo amabuye y'agaciro mwakumva ngo gukira n'aya mukiruka muba mugwahe aho nanone nkagaruka nkareba abaturage kuko abashinzwe ibirombe byo ni ababosi bari aho baba basinziriye cyangwa bari gutanga za ruswa ntabwo bivuga ko hari ahantu abari bashinzwe ikirombe wa muntu wabwiye umuribu w'ahantu hakurya aho mu majyepfo ati baranje nzakugurira kanata y'amafaranga nayo ngo uhaye desa ati ninjye uhanyuze ati kandi nzanagusohokana ku gisenyi muribu nawe adatinze amati ndagutanga tu baramuripotinga kuko yari ruswa so rero bantu mushinzwe ibirombe please ndabizi neza ko bamwe hano mudukurikiye kuko n'ubushize hari uwigeze agiye kuri playing arahamagara ati ibyo mwavuze nibyo tugiye kubishyiraho ingamba se zararangiye ibyo birombe byanyu mwoherezayo abantu mugatuma n'abantu bajyamo ntimubakumire ntimurebe ko hari ikibazo gihari mufite abantu b'abahanga ku birombe bagomba kubipima bakavuga bati ahari risk ingamba zarangiye se ikirombe muraretse abantu bakinjemo batatu bose barapfuye baturage namwe mwumva mutinze reka mujye mugenda bibagweho nimwe mu banyabarongo yicuye izane.